Ishimye amazina yanjye ni Beatrice Akanzi, ndi hano nk'umunyeshuri warangije kaminuza ku nkunga ya Odense, biciye cyane cyane ku muterankunga wa Jenny. Ndishimye cyane, ndi hano ndi umukobwa wasoje kaminuza, ndi kumwe na bagenzi banjye barangije secondaire. Njyewe ibyishimo byanjye bishobora kuba byinshi, simbona aho mpera n'aho nsoreza mbisobanura cyangwa mbigaragaza, ariko muri byose ndishimye, kandi nabo ndabashishikariza ko birashoboka, ntaho batagera nta naho, kandi hari aho bavuye hari n'aho bagera. Ndabashimiye mu by'ukuri, kandi dukomeze dukundane. Murakoze. Nitwa Felicite. Nkaba nishimye cyane kubwa mukuru wacu yabashije kwigagira kure, kandi kubera ko ari inkunga ya World Dance tukaba twishimye cyane aho yageze, natwe dufite icyizere cy'uko tuzahagera, nubwo twebwe bitaraba ngombwa, ariko ubu ngubu aho ageze natwe hari iyindi ntego badufitiye kuba twahagera, nubwo tukiri hasi ariko hari igihe twahagera, kubera ko nawe aho ageze ntabwo yari abizi, ariko kubera Imana ndetse n'abaterankunga bacu yabashije kuhagera. Tukaba dushimira rero abaterankunga bacu, cyane cyane Sheri Robin, ndagushimiye cyane, uri umuterankunga nkunda cyane, kandi uri mama ukambera umubyeyi ukomeye. Ndagushimiye cyane, ndetse n'abandi bo muri World Dance turabashimiye cyane ko hari aho tuzagera. Murakoze cyane. Thank you so much, Sheri Robin. Bye. Thank you so much, Jackie. Thank you so much, Catherine. Thank you so much, Steve Best. Thanks so much, Teresa Yunga. Thank you so much, Jackie.